Njewe nta gitsina ngira ngo mbaguse yaringa. That's it. Ntacyo mfite. Niki kuri kuvuga ngo jihadi? Eh, nitwa jihadi nta gitsina mfite. Da wallahi ora rekankore gahore kubwo mu Rwanda ni beza eh kusata zagira umukobwa ubishinga kwa bajya baca umugani ngo umukobwa yakunya kuza kunamagara muzayibona nyuma ya nimero nushaka ibi bintu rwose nushaka ko babika tutabikata niko biri buze kugenda baraje bashyira nani mafoto bari mu buriri ubusureba nubu ntibarashyirana hanze karakana ngo ni Juno karashaka kubabaza uyu mukobwa kugira ngo amureke burundu uyu mukobwa nawe wasanga yaramutokanye eh buriya yaramutokanye izo yazengurutse yasanze wapi kuba kimwe buriya yasanze haratahareng buriya yaramutokanye nahame hamwe namuso habimuso oh yeah niba ari half of you Nukuri tubwire pe. Ja turi beza abanyarwanda kazi. Mwihari iki? Turi beza. Twihariye ku muco? Yego. Yego ye. Yego ye. Uwe muco? Jihad umwaka mushya muhire. Umwaka mushya kuri twese. Yego Kelibu. Hey. Meze bite? Sha. Ndashimana pe. Keje ewishaya. Mvuze ngo keje wishaya kundeba wowe izere ko amaze gusheyarira ubwo kwa ufika tugeze mu twese ndaje ngashimira shanda shima imana mwebwe tumeze fresh sana tusigaye boga mata nebyare ko ni wowe nagarije hadi naho uri kunganura niba noga mata niba nsigaye noga iki Nanje nasanze meza gute cyangwa ntago washaringa gose nare keji wishe na bote tugomba kuyishyaringa none urasa neza cyane merci jihad nawe urasa neza cyane asante bro ubushize hari abantu nabonye muri comment bavuga ko bakunda ijwi ryawe umunyakuri yo merci rwose jihad turakwikundira baza ari aba diaspora ndabashimye cyane iyi naba diaspora nibo batagira shitani Abanyarwanda se. Abanyarwanda. Do. Ninuke. Ninuke rwose. Abanyarwanda narukundo. Ariko nabo barimo. Ndashimira abantu ariko babibonye. Yego. Imana ibahe umugisha kandi batangira umwaka neza bazanusoze mu mahoro. Kelibu. We. Umwaka ushize urangiye like uri umukobwa muri game uhari keji ushiye ahantu hose turabizi turabyumva kandi ya movement twamaze none se mwamaze kubimenya umva sha umwana bisobanukiwe murakadi urere nawe ari baravuga ngo numu ubu se unimba sharing uba numukobwa umva sha numukobwa nyine none se mada eko bret ana kiti Kelibu ni shuti yanjye yego cyane ariko tubwizanye ukuri uri ya mwaka ari muri mu gusharinga ko ari kigali wishaye none se umuntu sharinga aha sawa nase umve abindi ni cyangwa kuze kunzana himpaka ako zamuri sukari zamuri tubigemo uracyara umukobwa Jesus we. Magruke? Satara mukobwa niko ko giha. Rana n'umukobwa. Okay, uzajya muri Miss Rwanda. Miss Rwanda se. Nayo najya mu bakobwa. Kubera iki? Yarashe yarinze cyane. Basanga rwarahuriye maje. Yesu. Cyangwa bimwe bavuga ko bya Miss Rwanda basanga n'injyamani nayo irimo. Turashize none. Se bibeshye ntibaje gupima. Eh. Kuko batabona niko kuba washaringa umaze gusharinga abantu bangaye agira gutyo rero kiri yashaka guhumiriza cyangwa ngo nyine ngo simbizi ngo biraho. Bapima. Okay. Ese wundi Kelibu tukiraho ngaho ile movement.
ya jambo wavuze yego nabaguteye amabuye indese bavuge bati ubwo se ninde watinyuka ubona umukobwa atari kasha ni kasha oya ariko baravuga ngo intore yishakira inzira yego none ore wayishakiye inzira barayishatse baba yego nuko ntari umunyamakuru hari n'ikiri kibazo nari ko kimubaze nta kibazo ya kimubaze pe baba rirumbaze ja Nukuri kimubaze pe kuva batangaza rya jambo nta bantu bakwandikiye bashaka ko ubasharinga tubwizanye ukuri ngiye bona umakenya neta nzana screenshot hano aha koka keri ureke guhumiriza nabwo nako nahumiriza shano abantu bakwandikiye ngo musharinge ndahita mbizana byose hano none se gusharinga nyine nabwo byabura nicyo ngukundira sho none buratseka ura rero abanyarwanda bari hari abatwumvise batwumvise usobanura ibintu byinshi nta kintu ngiye gusobanura urisobanye ako kandi nta kintu ngiye none se nago dusharinga wowe nago uyu mwaka urangiye udasharinze njyewe reka reka ukira ku murongo ukira ku murongo buretse gato mbanze mbwira abanyarwanda ibyanjye njyewe nta gitsina ngira ngomba gusharinga that's it ntacyo mfite ni iki kuri kuvuga ngo jihadi nitwa jihadi nta gitsina mfite kiri hehe ni cyaratembereye cyatembereye ja wallahi reka nkoreho ngaho reka nkoreho aho wagitembereje bajya baca umugani nguhakana ubugore aragara ntacyo mfite nuhakana ubugabo ashinga busumari arashinga busumari ahantu hari ikintu kiriho keri arebe keri dushakire pe turi inshuti kugira ngo bigende si brobe ni brembe uyu ori brobe ambabara detaye sharing baranza ariko ese cha kwanze ko keribua atrebe nta kintu kiriho dorero dete reka nde shani meza kumeza aho ngo washinze akabari Ubashaje. Nse leta yaravuze ngo twihangire. Dushaka turimo twamaboko. Kandi keje. No rero abantu batavuga. Nse icupa gatirire kuza rigeretse. Sha. Excuse me. Rigeretse gute? Kono oyo yatse ja. No no. Ngamburishije. Excuse me. Eko jiha. Yeah, you are my friend. Excuse. Ako kano kicupa rigeretse. Manyira n'umve ko hari n'urufunguzo rwo gufungura icupa n'ikirahure yego baba umve n'ikirahure bo gifite abana kwa kiribu amacupa aza acuritse ukuntu eh abacu aya mitsingi cyangwa ya primus twebwe ibyacu twebwe ubyishinze wopfa n'ukuri yego n'ukuri pe eh nese umubeshe Okay, tubahaye ikaze kuri 10 to 10 TV. Shamura koze cyane. Twishimiye kubakira. Yego natwe. Dukunda abantu beza b'abasirimu. Hewe. Ibitekerezo biri smart. Ya. Ngo Ariko nibyo. Ubundi ako kantu. Abantu b'abasirimu. Abari 10 ku 10. Akurabona ukuntu uba wicaye. Ako se ko nta ani yicaye se kuri heaven. So turi kuri Quiet Heaven Hotel Nyarutarama na ahantu munanyoze umwaka wasohokera na famiye n'umukunzi wawe mukaruhuka nubwo ari ikigali rwose ariko inshuti zawe watarama bikagenda neza twatanye ikiganiro rero mu minsi yashize tubone Ariel Ways na Juno ibintu bibindi ejo bundi tubone Juno atange nimero ya Ariel Ways kuri Instagram live Ariel nawe ashyira screenshot z'abahanzi bari abana keji wishe yakoko bira bintu wabibonye uti nusubabonera ta ubundi kakangira wandi hari ikintu ubona ukavuga ni aha ni wani ako ari ahari walo walo gute none se Juno na Ariel logo none se nyine se ni wishe yabarasharinze ubona ko nyine igihe cyo gusharinga kirangiye avuga katubireke Hari kindi? None se kuki umukobwa atabyakiye ko babiretse? Jiha ko kantu wowe? Ngiyewe rero bino bijya gutangira narabivuze. Ngiyewe nuko abanyarwanda batangiye kunyataka no kumbuga zanjye nkoranyambaga. Havuga kwizinzana narababwiye nibagende baskwerane nibamara guskwerana bazarekana.
uri kumva barashyushye bafite udufaranga twama views yego bashaka kujya kuturyaho bashaka barongorana barongorana bwije bukeye bameze nk'intuze nk'inkoko aho bagiye hose bameze nk'inkoko baranabana ahubwo buriya Juno ntagara mukora kantu kandi uriya mwana w'umuhungu nagacakura kandi aragakoze ntagara gakora araje ashyira amafoto y'ubwambure bwabo hanze oya wese akantu aragakoze dore kuri akantu yagakoze eh ari yero weza kuvuga ati kuki wagiye kuki yagiye reka nta bintu bitari biri gushoboka ni ibintu bidahura rwose ubundi mwabaraga hari ibintu biri guhura bari mu kintu cyo kwenjoyinga ubuto bwabo n'ubushapu barashyushye muri iyi mihanda baracangamutse narababwiye nti ntiureba bari abana njye narabivuze ntibarajeje ubundi bahite bahenerana bashwane ntibiteye kabiri dore barashwane urumva kandi abantu narabibabwiye barampakanye ubona bari seriye hari uriya muhungu ntiyategeka uriya mukobwa uriya mukobwa nawe yihagazeho uri kumva ame ntago wamutegeka hariho umukobwa utategeka muri uyu mujyi wa Kigali hariho n'umuntu mwakumvikana ariko bariya bari gukinisha abanyarwanda kugira ngo batangire bababwire ibiki n'ibiki ubu nyine barahaganye bagiye gushyirana hanze ubuhubwo ntacyo murabona uretse baraje bajye bashyira udufoto twabo hanze wenda bari no guswerana kandi muzabibona ngiye mvugisha kuri pe muzabibona nyuma ya nimero nushaka ibintu rwose nushaka ko babikata utabikata niko biri buze kugenda baraje bashyire nanu mafoto bari mu buriri do ntago mbikata rwose bazabishyiraho kuko bari nabana nyine iyo bantu batazi ibyo barimo ntago babimenya baba baraho banywa ubutabi we wazanywa ubutabi ukazatekereza none se jiha retse gato tutarenga aho ngaho na kelibu ari budufashe ntago bishoboka ko imikino yavamo ibintu nyine bizima nare nasi cyo kindi bavuga ngo imikino iva miki ehe ako kantu iva miki imikino bana mugani nk'uyu mugani kati ndakugira imikino ntivamo imiskwerano none uburaju rebesho ubundi sibyo byabaye se harabaye barabihaze baragiye ubwo ngubwo ubumwe ntagishaka undi ubu ntago bagishyukirana nanese duhere kuri aho ngaho always yane kwakira ko Juno kwako arashinja Juno ko hari mu diaspora like nyine bagiye kwenjoyinga n'iki n'iki kuri screenshot za WhatsApp zagiye hanze yane kwakira ko Juno ashobora gushiharinga nawe akabona kandi umugani wawe wese kukubwira umugani ngo ahiga umugani wabwiye ngo unaga bagiciye cyangwa umugani wese ugiciye umukono n'abagiye ugicunze rimwe n'abagiciye umukono Niki? Bira bintu kubyakira byaramunani. Umwana w'umuhungu arashyushye wagira ngo yarayicyaje. My friend ahageze hose arabarika. Bashaka kumbwira yuko kandi uriya mukobwa arashaje naga kecuru. Uriya mukobwa agiye nabonye akuze ntibazambwire ngo ni umwana arakuze. Rero nta ubune uriya mukobwa arakuze uyu mwana w'umuhungu aracyashyushye. Aka gahungu eh aka ngo ni kajuno karacyashuke erega ikindi karacyari mu byako wowe uracyasiga ama verine uri kujya mu bintu by'urukundo ibikunda ntago risobanukirwa ntago karisobanukirwa nibwo kagicangamuka kandi muri kubibona namwe karacyuke no mu bahanzi bari kuzamuka niko kari imbere kari kumva nahiti kariho umukobwa akagenda urashaka kumbwira ko Kelibu amuterekeye ijisho rimwe umunota umwe azibeshya amubwira ati vayo dusangire n'ikirahure ntagazamucika aga zamucika rero Juno mu mureka arashyushye ari mwivuta reka banza abacanga mure azahitamo mu nyuma none kuko uyu mwana ameze nk'uwayityaje bavuga ngo mureke akoreshe igihe cye neza gakoga n'indirimbo karimba urabona ko ari kanyiramiruho ni kakana karushye ntabwo gafite umwanya reka rero ubu rero kandi kindi yavuzweho byinshi yavuzwe kenshi arashaka we gutuza sibyo kuko abakobwa buriya birinda kugira ngo biyicire izina muri ari gushaka ko izina rye ridapfa ari kuriya muhungu ntaryo yica kuko aragenda kuko nano mugabo usaze reka asaje ate ndakubwiye ngo ahubwo uyu muhungu nakure mu mutwe ari kubugorye niki kwereka rero ntanubwo erega ubundi baba bagiye no gukundana batabanje kuganira kuri uko bazajya bamanaginga urukundo rwabo bahuriye muri systeme bakumva utujwi turahuye ibitsina bikagenda bigahura bakumva ko urukundo ruje
None se wundi giha tukira aho ngo keribu ni ngombwa ko umuntu mujya kujya mu rukundo mubiganiraho kubera iki se mubiganiraho nyine mubiganiraho niba muri abantu muri serie mushaka kuba serie muri relationship yanyu mugomba kubiganira kugeje neje wundi tutaganiriye nabo nkuzi nange nago nzi nago nzi cyukunda sinzi suzi cyo nkunda none se ubwo ngubwo tuzajya ku making a love yacu be strong bihuri bigenze gute utanzi nange nakuzi ngo just we meet we kiss we fuck nene ukongo kenye ibyo nagara urukundo nagara urukundo bagombaga kuganira ukuntu basajya bamanaginga urukundo rwabo bakanamenya n'icyo umuntu yanga ubundi kwanza n'ugiye kuko kandi nanone ikindi kintu iyo uhoranye n'undi mukobwa n'ikintu sinjya nkunda umuntu mvugiramo uyu mukobwa n'inshinzi umuntu muri kundya buretse mvuge kandi kandi ikindi nanone iyo wikubanye buri munsi na boyfriend wawe muraharukana pe ako kanya none se keribu ugiye kwakana ko urukundo ateye presence okay kankubwire ariko kankubwire doka nkubwire tutabana yego savu ariko twayatubona na liking a 3 times mu cyumweru sibyo tukabonana iyi bihagije kubana akona ariko se iyo tutabana tugakora guhera kwa mbere tukaba turi kumwe kwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu ariko tubana rera iyo ubana n'umu boyfriend wawe sava muba mubana sibyo abazi aburi bubyuke ugategura breakfast tugaza gutegura lunch mugasangira ibintu nk'ibyo mwamumeze iyo mubana mumeze nk'umugore n'umugabo mwubatse ariko nanone iyo muri guteretana mugahora buri munsi mugaho mwashyushye hejuru hasi no hejuru ukabona n'umwanya wo kureka ba bantu bawe nawe bari bagushagaye ntubona n'uwo mwanya leta iyo climax ntabwo tuba tuyikeneye ariko nanone yo kugira ngo umwe ahe undi umwanya hari abandi bari bamushagaye hari abari bashagaye uriya mukobwa nawe mwabonye ko atoroshye aratyaye aratyaye ameze atya kuko umukobwa ujya gushyira ibere hanze biba byamurangiranye yego pe batamurangiranye kuko nta ucuruza afunze buri nawe yaracuruzaga ahubwo ntitwamenyaga hotspot urumva buretse gatoya itonde urashaka kumbwira ko wajya gushyira ibere hanze ukajya gushyira inda intuza umukondo hanze ego ye ubwo nibiki ni hahandi uvuga uti ni karibu kwa jyewe uriya mukobwa nawe yarafite abandi bamushagaye agomba kubanza kugira gute kurimita akabanza akabiga neza n'umuhungu nawe urabizi baramushyuhiye yo baramushyuhiye noneho icyitwa aba diaspora barahagaze gutya nk'ibere ryo kuri nyiragongo ni kuri nyiragongo bahagaze gutya nk'ibere rya bigogwe bagombaga gufata umwanya bakajya kwitura muri biriya bintu erega twese turakunda twese ntitugira imitima ikunda uyu mugore wese we ntakunda cyane urumva kuvuga ngo tubishyire ku ruhande ko nawe urakunda tubivuge shayigo pe bagombaga rero nk'abari abantu b'abasitari bavuga bati tugiye kujya imbere y'abantu tugomba tugiye kujya imbere y'abantu haba abafana bacu n'abatari abafana bacu tugomba kumenya ukuntu tuzabiga turi kumvikana barangije baragenda barashagara bari barije kudukina iby'abana imbere ubu si ureba n'ubu ntibarashyirana hanze karakana ngo ni Juno karashaka kubabaza uyu mukobwa kugira ngo amureke burundu uyu mukobwa nawe wasanga yaramutokanye buriya yaramutokanye izo yazengurutse yasanze wapi kuba kimwirukanye buriya yasanze hari atahareka buriya yaramutokanye nahame hamwe turashize none kandi nta n'inkundo rega z'abahanzi zibaho abahanzi baba ari imaraya nta nkundo bagira okay uti mukanya naba abamaraya none hari ko ari akantu wagira ngo muziranyeho musimbutse turagasimbutse ko tujya tujya mu mavidewo menshi twuzibanga Ciao, kubera icyumva umeze gutyo. Oya ndavuze tujya mu mavideo menshi. Oh, okay. Yes. Aha, hari akantu cyadu mukanya rakomojeho k'aba diaspora. Aka kantu kambutse 2021 na 2022. Kazanakomeza paka. Ese kera akantu kubera iki? Diaspora kubera iki? Mukare wa batwe. Sha nawe pe. Ndamugushakira urabona. Ubwo mumba bari. Ndese. Diaspora ufite? Na. Nge cyangwa kumenya ba diaspora ubundi gute bakora iki ngo nange mpande mu cyaro na wame binamuso
habi nusu habi miwusu ikaho ba diaspora wundi gutukeribu diaspora kwe tugiye kumugushakira kandi cyangwa jya rye kumushakira cyo wirijora nimushyira ikiganiro hanze arara mubonye none se mu diaspora kubera iki arara abonye mu diaspora jaja stress bagira njewe jaja rihe hari kubunda ari kuri kamera uri kundeba jaja mvuye nkubwire ne usubyumvira ushaka iki birakureba diaspora kwa biki oya birakureba nge sumvishe ko bavuze ko bagiye kunshakira diaspora nge nimubura go ba diaspora bashaka kino cyo kigiye bagende banyandikire nkiba pass ubundi se ntago araharari ku karubando no mugore buri abaramwandikira uyu ase abayicaye aho ngo batamwandikira sha nawo nyandikira pe ase je abetse gatoya tutarenga aho ngaho kuki wundi umukobwa mwiza twumva ko bakwiye kumwandikira niba mwandikira nyine kuko none se nge nge se ndajya kwandikira karibu uyu munsi abantu yakwitora akakwandikira cyangwa uzamwandikira uyu munsi abantu bajye muri DM yawe bakwandikire nta kibazo nta kibazo nyine bivuga ko nta kibazo umve mwandike pe uzacagura mu nyuma azabamo selegisiyo no kuri pe azabamo selegisiyo reka ntukabe umwana njye njya mbibabwira abantu ose karibu ni mutoya arakuze umwandikira saravuga ngo ngo banyandikiye arakwandikira umusubiza cyangwa umureke kandi baze bafunguye amafoto yabo kugira ngo nabo bacishemo ijisho barebe ni ukuri ko imana niyo gahunda se ako kanya cyane none se karibu yewe mfite utubazo duto duto kuri wowe iyo abanyarwanda kazi tuvuze ko ari beza ari nka kubona ngo uri mwiza pe cyo gihe wiyumva uti sariya se ndi mwiza comment batubwire mutubwire rukumbira mbaba rero ndebere jiha keriba ari cyabaye ni kuri keriba nje wese nakwicara n'umukobwa mubi hera ku musatsi unageze no kukuntu yambaye umukobwa aba yahenzwe urumva pe ni ifuta yisigari bari cyamuhe utuntu tw'utugrife urebe tatu oya rwose keriba ni mwiza kandi atene neza uno mukobwa n'ibyarika pe suku mubeshyera arabizi ko ari njya mbivuga kenshi keriba ni mwiza ari mu bakobwa beza muri uyu mujyi wa Kigali nubwo ari muri bake ba sharing muri game amushya kuri nimero kangahe uyu se muri Kigali hano hanze hari kuza udukobwa twiza tumeze gutya ahubwo abanga bari gusaza bagira bashaka mu nzira nawe sabaye mukecure ngabe bari kugenda basaza ariko uyu mukobwa ni mwiza yego babe the cat ni uvuga ngo umukobwa zino gushaka amafaranga nge ngo ndumukobwa uzi gushaka amafaranga nta musi rimwe uzasanga nicanye n'umukobwa w'igicupuri reka reka gemba ndi kumwe n'abakobwa bameze batya inyange duhereye kuri fofo kereba fofo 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 so mureba aba mese none se karibu nge nago nyisubirije rata ko kandi ko kuri umunyarwanda kazi bwo byo kuri mwiza kuri umunyarwanda kazi byo ubwavyo you know bifata uti sha nyine mbifata nk'ikintu nyine kiki cyagaciro kuko hari benshi badafite ubwo bushobozi nagiriwe n'Imana bwo kuvuga ngo nguyu nguyu yanshaka avuga ngo ura muntu ni mwiza iraguha ntimugura merci beaucoup uri kumve so ni ikintu nyine cyagaciro kuri ngewe yego aba papa bajya bakureba nk'uko nguko nyandeba IG yawe y'amafoto meza rwose ameze ukuntu murakoze yego tukara n'ibiganiro byawe nibindi bitandukanye you know aba papa babarabye indimi cyangwa byo nabana bajya bashira mu majwi ntabwo mbizi pe eh nabarabye indimi nago yarabye indimi ngaze kubinyereka hari ukuntu abakobwa beza hano muri Kigali hari abakobwa hari abagore babatera amabuye ako kantu ubundi babahuri ya nerbuye ashingiye kwishye nimijugujugu muri komedi ikintu bashingira ariko reka nkubwire urashaka kumbwira yuko umukobwa umubyeyi wabyaye ibere ryamaze kugera hano muri kumva rikimeze nk'iri rya kiri gishinze oy ntabwo bishoboka ikerera cyashinze niyo ngewe njya mu tubari kenshi nkagenda nkareba abantu basohokanye n'abagabo babo n'abagore babo naba nibere kumwe n'abakobwa nkabona akajisho kari gutyo none ukabona umugore yabuza amahoro ukabona arashaka ko ata kubera iki aba bana abakobwa badobara cyari batoto baracyacangamutse gusasha kumbwira ko babagihuriye hehe haba no gutanga kaya n'ibiki byose babaraho ngaho bari mu bikoni none se iryo toto nawe yatuma nyine nkuko kiriba meze no muri comment kuri Instagram bamutera imijugujugu bayimuterera iki ni Instagram yabo se uretse
message ha Instagram yabo baraza gutera amabuye ni Instagram yabo ikiganiro nibaza kureba muri comment cyangwa muri no muri comment hose indu neribuye ara amabuye araguma muri comment ntari bugere nagare bungereho na nicyo ndibu n'abantu babaswe n'amashari bagwinje basikigingiye mu bitekerezo ari ishari rya bagenzi umusirimu umusirimu yateribuye buke rashaka iki ya ubukoko kigari bishaka twaba dufikise baba bapfiki Icha first of all simuzi sanzi nukumbona gusa gutye kuri televizyo none abarushaje kukuruhukira none ikintsa mindset z'abantu urareba umuntu uramubona kuri kugutya ni muzanahura wenda hari aho mushobora guhurira ugasanga wa mugirisha ni uri kuvunwa n'imitwa rutikoreye mana ukavuga ngo kiriya kandi nari bubibone umutima wawe ugiye kubyimba turi kubyimba sitak nge ngabo ndabahaze ntibakaze kunduhukira kuko ntago ndi moroge yego hari akantu mu minsi yashize Shadibu agize ashika yitunira ku bantu ngo bize badafite ngakazi niki Bariya nabo uriya na warakati bajya bavuga ngo uwo cyahiriye agira ngo akirusha abandi ubwo koko mu byukuri arinda ajya kwa amukobwa we yagiye amara ajya kuvuga ibintu yabitekerejeho ubwo yatinyutse avuga gucyo ngo harababuza akazi rwose arabaseka n'abashinyika ngafite amafaranga aya mama tamushind atakushind nukuri uyu muntu wifite ishuri kiwe wanahe ntuzamusuzugure yego hizo wize nkuko nabivuze ejo bundi ariko nawe ntakaje kwifatira abantu kuko bajya bavuga ngo wacyahiriye agira ngo akirusha abandi yego Karibu na Jihad ndabizi ko muri urakoze kumvugira na kine narenza ashaka ko ari uvuga kuko wowe wavuga nabo kamukomeretsa gasesereza cyangwa da nawe bimwe cyangwa nayo wavuga karakantu ko kwishongora ubundi oya nakishongore ku muntu niba afite iki uyu munsi aragifite ariko ejo nacyo azaba afite yego icyo nicyo cyambere sibyo kandi wa mungano wa Jihad uwo buri uwahiriwe wacyahiriwe nago ariko ejo nejo bundi kizakomeza kikamuhira erego uramubira afite ejo nejo bundi uzaba watangiye kumera gutya kandi twese turakura nago dukura nk'ise ngo tujya hasi dukura tuzamuka imyaka yiyongera nago ngo nibagize nka 28 cyangwa 22 ari azakomeza kukabije oya n'urugero ndi gutanga imyaka 38 Are muri 38 aracyecuye So rero aje nitukishire hejuru Kuko nanone no muri bahanditse ngo nguzishyira hejuru Imani zamushyira hasi zamumanura Kuko na muntu wishyira hejuru na muntu urenze Imana Kandi niyo niyo nibyo ngibyo afite hari Imana inzira icishamo kugira ngo abibone Kuko ejo nejo bundi imane zakubita indaferi iyihengewe sange nange karafashwe cyarawo nzishyiraje juru nge tuzisangira mu steri urabizi ni kama steri tugasangira nga yego kimbe imbere cyane nese gahunda kare ya indi kare nakudoka gahunda ya indi nibushe iyo gahunda ni iyi nibushe ya yego izo ngamba z'uyu mwaka yego baba wishe ya ubwo twagiye mu ngamba z'uyu mwaka keribu ingamba z'uyu mwaka nizi ingamba z'umwaka nyine mfite ingamba nyinshi ya mbere ubu ninjiye muri business nshaka kugera amashami ariko nyicuruze nkuremo igihumbi kibari icyanjye nagize gutya sibyo ushaka kugaba amashami hehe ego ko mana kigali yo ego ko ahubwo ndumva cyarumva ibi bintu zabibasha pardon ushaka kwagura amashami kikangana nk'ibasa nyumvira ndikuvuga business orohama wa munyamakuru orohama pe ushaka kwagura amashami business ya ninjiye muri business mwabonye ko nuri ya mwaka ushize nari natangiye ibintu byo guhostinga amashow yes nabyo nyine covid nidohoka ubwo bakatudufungurira tuzongera tubisubiremo so dufite ibintu byinshi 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 cyane yego yego Ovalora. Ibindi nagasaki karacyapfundikiye nimukaje ubu mutangiye gushuha. Eh. Mbuwe muretse go baba. Ko numva nshushe? Urashushe. Nshushe. Numva nshushe ngiye kubishyira rero baba. Wabishyize hanze. Baba rero. None se Karibu, nabuze nitegereza nabonye ufite tatu ya Olga. Kuboko. Gutya hejuru yawe gato hari tatu yindi. Meze gute? Nyandiyo yenyine tap by tap hasi ni woruka
Orga, Happy birthday in advance, by the way. Thank you. Momo. No, Momo, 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 Gumnani, Macumiana, Uga Sigain, Nibjova, Nomogori. Yes, why, Jeoro? Gatuchi Kritanto. I had to look on a Hanugahisha and go beauty is what? Duty is not in the face, it's where? In the heart. Usumutim and the core. I don't know to Mutimomuka. I will come to sins of you. Sinakwish. I couldn't name for a zebu fur. Ako kawa nago kazi ko ni imfura ziba ibifura. Nago nkanze. Ahubwo. None se ngaho reba. Bavuze ati beauty is not in the face. Beauty is a right in the heart. It's right in the heart. Yes. Urangije ushira hafi n'umutima. Eh. Nyine none ubwo icyo. Kandi umutima utwikiriwe n'ikindi gice. Ubwo ureba byo. Nazo bakasese kaye kumuruma. Cyane rwose. Ati yakaba yiri kumunwa giha. Ariko yahisa yabizanye mu magambo agira ha byandika. Ibi birumvikana. Nanye ni ndikwibaza ahantu hari ikibazo bwa. Ubundi kibazo kiri he? Yes. Okay, nagira ngo arange avuga ko abantu bashyira abakobwa beza nkamwe tatu. Kwihangana bijya bibananira kubijyanye n'iki kuba like na gushya tatu aho kumugituza byumva hanyuma hagashya koko yego baba ikarangira imiryango iYerusalemu ifungutse ngongo iki mugiye gutangira kwibaza icyo ngicyo nimba umukobwa arivugiye ngo Kigali wishaya agomba gusharinga ubwo urumva aho yafunga ari he kubera iki batafungwa Erekanago na uve nkubwire nago umuntu wari wese kuba waravuze ikintu bivuze ngo ngobusha eh excuse me urarobanura se ko bitavuze undi muntu urarobanura Kigali wishe urarobanura ugafutanya Rutarama ugafuta Kibagabaga Nyamirambo na Kimisagara na Cyahafi towa na Nyabugogo urarobanura Ushatse kuvuga. Narivuze siko nyine muyo KGA ushare. Abantu tukumve gute. Ni buri wese wemerewe share. Vuga nyine karite. Karite na quantity. Turashize none. Ehe. Hari wowe usharing agiye kundeba ntabyo nzi. Iyo uvuze KGA ushare is everyone allowed to have a share? Kangubwire. Ehe. Kuba naravuze Kigali ushare nuko buri muntu wese utuye muri Kigali a sharing nago bivuze ko ari ngenge no sharing sibyo rero wowe ahantu kuntu wafashe ibintu wafashe ko umuntu wese okay from experience and the sharing can you imagine ariko nyine ubwo karakantu uratoranye kandi ishusho rya mukuru none se wari wabyitegereje buri arukuntu urakoze ngijanisha kuvuga uti Niba jihadi muzi aruka mu yeguri yabikora ku giti cyabo. Ndabyumva hari ukuntu bimeze. Ibyo wavuga na narabavugiye. Wi ariko wegura abikorera ku giti cyabo. Yeswe. Sanyu kuri. Agari muntu muri muntu wese wegura abikorera ku giti cyabo. Hari kindi. Okay. Kokan gaceho umurongo. Turi gusoza tugana ku musozo. Kelibu. Muze ko n'abanyarwanda kazi bajya Dubai abenshi. Ari yakuru aherutse muri Nigeria ngo bamwise umukobwa wa Kagame. Byumva. Izingeno z'abanyarwanda kazi rabyumva za vaevie. Ubundi bimeze gute? Kare wewe nda waturusha makuru. Ushaka ngaye makuru. Okay. Nkurugiro nk'ubu ngubu. Eroka Dubai wenda ngawe duhereye aho ngaho
no way. Dubai? Ako umuzumva ko umukubwa wese wowe uri indege yagiye Dubai. Akwaje ikibazo kimwe. Uburetse? Abanyarwanda kazi rero muri rushya. Uburetse? Uburetse nange nsubiye. Ugiye gusobanura iki? Arakubajije uheruka Dubai yego cyangwa hoya. Period. Yes. Cyangwa business nange kwemera kujya Dubai. Nirabinyemerera cyane ahubwo. Mhm. Then that experience erega ntiyo tubivuga ja tutugira ngo turebe hari abana b'abakobwa babakunda banabakurikira mbere inspiration sibyo barahari nago babura bya ibyo byose ntibabura ni muvuge erega vugisha kuri sibyo nyine izo ngendo sibyo abyumva usanyu wagira ngo mugiye dukorera Dubai wagira ngo mugiye gukora amasezerano y'isi n'ijuru ako kandi ako none tujya mu masezerano ameza ate sas yakaze mhm ariko ubu abanyarwanda ntibamaze kumva kazi kaze ahubwo none se bagiye kuba ambasaderi muri ibyo bihugu bagiyemo ariko ngakazi ngo urashatu tusobanura kae kazi yegura wa hano nuri mu kazi ubwiye umuntu ngo ngiye mu kazi numva ko ugiye mu kazi cyane none voilà na kazi cha good yes kuba rero abakobwa abanyarwanda kazi wenda jade nawe ribuze kudufasha muri ayo mahanga aribo abantu babatera akajisho nabonye statement yahari yakura avuga ati ubwayo kamuri ni jade banyuse umukobwa wa Kagame Eh aba era kavuze. Yumva. Eh mitambona amaso yose niwe yarariho. Ako kantu ko kwabanyarwanda kazi muri ayo mahanga muamugara mupika. Ibanga riri muri ibyo niri. Subiza niwe mukobwa. Reka duhere kuri bo turasoza kuri jihad. Erega umuntu ko wajya kuba wajya Nigeria, kuba wajya America, Canada, ukatabona kuri. Kwetu tenuza yacu yihariye. Ehe. Yes, kaje kayitubwire ehe. Nukuri tubwire pe. Ja turi beza abanyarwanda kazi. Mhm. Mwihari iki? Turi beza. Mhm. Twihariye ku muco? Yego. Yego ye. Yego ye. Uwe muco? Niko. Ababyeyi bacu baduhaye. Aha. Mwe banyera nsubura. Aya nkonyera nsubura koze kiri giha. Iratsubura yakoze irabikora mbizi. Ehe. Akandi kandi atubwiye. So kandi kindi twebwe. Sinzi impamvu nyine aho tugiye tuba twiranga. Ubwo our skin iriranga. You got me? Mhm. Na kindi. Nawe ubwayo ku budistinga. Na kindi hejuru y'umuco na skin na kindi yo kuba sharing hejuru y'umuco na skin ushaka ngubwire iki kindi mbira nk'igisubizo ushaka no ushaka gusubiza wange nasubije ari kumbira ngo na kindi nyine ndikukubaza sibyo nyine wowe ubwawe sibyo uko wira muri mira mu gitondo cyangwa ni mugoroba cyangwa even no ku mafoto sibyo ku mafoto umuco nago tubona Sibyo jiha cyane yumva uyu muco wanyu twawumenya tuganiriye namwe cyangwa tumubwire erega kankubwire igihugu cyacu turi kugenda mu iterambere yego sibyo kandi uko umwaka ushira uzajya ushira uzana vision tuzatujyana niyo vision you got me yes so okay it's cute Ndabuka yewe sizi nimanyumvishije. Oya uri kuvuga ngo ngo mu muco ngo ku mafoto na muco. Kankubwire. Ndabwo tukaho ehe. Ukobwa no reba nabaragukutera. Eka be nigirije. Oya kankubwire. Niba ngo muri 2015 twarambaraga wenda nk'ijipigera n'urugero. Gatandatu ikazamura. Yego. Karindwe kazamura. Umunani kazamura. Yego. Icyenda kazamura. Icumi kazamura. Gukomeza none hari kindi ushaka ko musubiza tugomba kujyana na vizio none se ko cyarabambaraga noneho hano hari n'igihe no hejuru tutambaraga none se kara kantu ubona atadusubiza hari abavuga ko n'ubundi kera uwo muco hejuru batambaraga ariko nako nako nko nguko uyambara akantu kari open hejuru kagato na gatop just fashion yawe nyine kwambaye byumva ufite na gatatu ngo nagutera amabuye ubundi
kuki unayibuye gutariko imyenda first of all n'imyenda nambaye nawe wanguriye na giceri kijana washyizeho ni njye ubyambaye sinawe ubyambaye kubera iki wumva se byakuje natari wowe byakaje nyirabyo yego nyiri kubyambara so period ja oya kagaruka abanyarwanda kazi kuba bari distingue ari inoranywa mu bandi bakobwa muri Afrika byumva noneho twanagera hariya akaba ari bo baboneka mbere y'abandi cyane ko kantu kabone tugasobanura gute ko baboneka mbere y'abandi izi maraya siziba zagiye mu buraya eh turabiyobewe reka katwemere yuko ni beza pe bakobwa mu Rwanda ni beza eh kusata zagira umukobwa ubishinga kwa bajya bacu mugani ngo umukobwa yakunya kuza kunamagara bishinga kuko ingendo yundi ravuna ntibazabishinga ntuzishinge booker ngo agiye Dubai ntuzishinge uri ngo agiye Dubai afite ukuntu agiye icyambere cyakwanza mbanze mu bumve na famiye basanzeyo bagiye aho muri ibyo bihugu yego nta kazi bagiyemo yego kandi barasa neza bahora muri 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 private jet yego bari gukora bari gukora eh nta yewe nta nakagari kabatumye nta nisibo agarika isibo uvuga isibo umukuru w'isibo kandi umukuru w'isibo bato bo barahagurutse abakobwa bo mu Rwanda cyo mbakundira bari yamiza bazi cyo bashaka baza kazi jewe niyo mpamvu mbemera niyo mpamvu rero burya nimba ubwiza bwo bashobora no kuburata bagakundwa n'ayo mafaranga bakayinjiza yewe nubwo buri abagenda bakanabukora ntago baba bagiye kugicishaho urumva ni ibintu byumvikana kuko Nigeria hari amafaranga nizo niyo za Dubai zose ziri amafaranga ko ntarabona bari mu kazi bari mu gukora ibintu byose by'akazi baragenda bagakubita kumweru kama kandi bari muri hotel iyo hotel aba bari buyishyura iki ko bagiye no gushaka baza kwishyura amazu yabo babamo cyangwa no kugira ngo bashuko babaho ngiyewe ni akazi hakira umuntu wicara hano ngo ababeshye babagiye mu kazi ndabeshya madam ntuze kuza kuvuga gutyo ngo simbizi harubi hakanyariko merci yego jiha muri uyu mwaka wowe rero muri uyu mwaka Karibu yatubwiye plan afite muri 2022 wowe bimeze bite ndakomeza akazi kanje kubuvugizi nkuko bisanzwe kuko ufite ONG yego epui nibikorwa byanjye byo gufasha abatishoboye and then no gukomeza gususurutsa abakunzi banje nkuko bisanzwe of course ibindi birahari kupanga ibindi donc no ndumva n'uyu mwaka ushobora kurangira je mfite imodoka ko ndashaka imodoka pe amen ndashaka inshallah wivuga ngo insha Allah ibintu byose biraharanirwa ntago imana izava mwishuru ngo izikugurira imodoka mada urumva ndumva nshaka kugura imodoka pe kuko ndambiwe ubu moto cyane babarira yiguri eh babarira so hari akabazo nshaka dusorezaho minsi yashize ari umuntu wambwiye ngo abantu bafite abashiri muri iyi minsi cyane aburubyiruko ngo haba hari blobe haba hari rutwe haba hari sheri cyane uzu fashe telefone y'uyu mukobwa nta rutwe urimo nta shube urimo nta bebe urimo harimo half for me ubu sureba ubu subona ko asigaye acuruza za sidwire arashaje yandikamo ngo imbutabuta ngo mukiri ugura nyinshi ngo enesi kuwa mbere amfasha kandi baranabizi sha mfitemo bebe uyu umwe nuko telefone yewe barayigize barayibye None se half of me rumba ni igice not you complete half for me igice cyawe nyine igice cyanjye wowe nako ukubyumva rezo igice cyanjye cyatere wowe wese kandi kubaba icyo gice nyisigaye arabyumva Kalibu oya niba ari half of you sidonyera kujya fuka ku bintu byinshi kwekera ari kujya kubabeshya oya ngese ndabeshye mfite bebe wanjye uyu umwe ako iryo ni izina namwise yo half of you ufite metero imwe wenda na 180 he's my part and I'm her part too
then what the problem? The other part. You got shy. Shy. Byose. I got shy. Niba fite nange ndi Kalibu. Jiha. Jiha diki? Umva ruko. Kalibu. Nimba uwo muntu afite umutima. Ja. Rukundo baba numvune. Akagara tukajane mu neza. Oya, oya brate, nimumvune. Nimumvune. Akatukajane mu neza. None se ubumve kankubaze. Kumwe kuko ko ndincakura. Ko mwitana za heartbeat. Eh? Akrumva kan heartbeat byibura. Gafite ireme. Nako kangana nka half of me. Igise. Kuki bicagase? Igise cyanje. Kuki bicagase se? Nako bice, nako bice. Nako bicagase. Ni izina, just it's a name. Nisobanura. Excuse me. Ako kan. Umve. Ko umuntu wise iryo zina ninde? Yewe. Jewe Booker ni shiti yanje. Yesu. Ntago nabivuga ko cyase nakwimena ndase ndi umukiga. Nuzakorisha. Kuwa mbere nimba duhuye abari kumwe n'umwana mushyashya. Kabiri abari kumwe n'umwana mushyashya. Kejush. Wallahi urambeshye. Duhura kangahe mu cyumweru? Duhura gatatu. Ariko oya ariko oya biheruka ryari ja sha na nge ndabesha vugisha ukuri ja ndabesha inturozo oya ukankubwire nge ntago nakwimena kamba oya nakwimena nda kandi nanukintu na nge nago ndukakana bibi wanje so yo ukere so reba buje ahava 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 buffer akanya iyashwanye n'umuntu ahita yinjiza undi akampostinga agenda muzi urukundo rwaramuzengereje.